agatangira kuza kubikweshenura imbere, akazajya aza akiyunamisha rukuru. Umukobwa aba yambaye akamininga, akaza imbere y'umuntu akitereshwa nk'akabati, akunama, Yiyunamisha. akabereka kandi nta kariso aba yambaye, kugira ngo abereke ku mujyuno, barebe ukuntu umujyuno. Hari imijyuno iba itandukanye, hari imijyuno iba yogoshe, hari imijyuno iba itogoshe, hari imijyuno iba isa nabi, hari imijyuno uba usa neza. Mwiri hariho n'ibiriho imiburu. Mperuka kugwa ku mujyuno uriho imiburu, narabibonye. Ariko mana, waza urambabarira, ariko mana. Chérie, mujye mushyiraho indimu, chérie. Umva Titi ukuntu yanditse muri comment ngo, umva Titi ukuntu yanditse muri comment ngo: "Gute abantu dusengana ndi kubabona kuri no live kandi bari kuvuga ibintu byo kujyunana?" Oya, Icyo kujyunana ariko ni ibintu si bisanzwe. ikibazo, natureke. Bantu njyewe sinsenga, ariko njyewe mba ndi kubabwira stories z'ibintu byabaye, wenda nuko umuntu aba ari guseka. Mbese Hanyuma twese Ariya ntidusenga. Kuru arabanza arihanangiza ati: "Wa mwana we, waretse gukomeza kwitaratambya aha ngaha, ko aba bantu nta n'umwe bagukeneye?" Urabona harimo ukuntu uba ufite isura, harimo ukuntu uba ufite isura idacuruza. Hari isura uba ufite kubera ko hari isura uba ufite ugasanga ifiteho nk'amabinga, amajigo, ugasanga nk'ako gasura. Ibi bintu nk'ibi. Urabona bano bana baje ba 0 kilometre ja, bano bana bisiga makeup ku buryo isura yabo barayihindura, bakayivana kuri i bakayishyira kuri u. Aba bana ba 0 kilometre bazi bagura n'ama makeup ya original, apani bya Uri kumva? pirate. Aba bana bazi Banza kwikaraga nk'urushinge wumve. rwikaraga Uwo mu mwana rero isaha. arangije akomeza yandura yandura. Ariya kuruti wa mukobwa we wavuye aho arandura. Ariya kuri aravuga ati: "Njye ntago nakoza uyu mwana w'umukobwa usatya ibiganza byanjye, naba byanduje." Ngo arasohoka hanze, aca inkoni, ngo hari inkoni z'inturusu, hari hakiri inturusu, za nturusu zimwe. Zimwe. Arangije ngo aragenda gucira inkoni. Agucira iki? Uwo mukobwa ndi kubabwira ari umwe mu bakobwa bakubiswe kuri ino mihanda, bagakubitwa. Ariko niwe ubwe ni nawe ubwe wanavuze Izo ko nkuru turimo yakubiswe. turababwira niwe wazitwihereye, ntabwo ari ukuvuga ngo twazumvanye abandi. Ariya kuru ngo yaramuvutaguye, ngo aramukubita nk'uri gukubita umwana w'uruhinja. Aragenda agahagarara mu muhanda, agakuramo imyenda, agasigarana ikariso, avuza induru ngo polisi nizimutabare. Polisi iraza, yumva ikirego cyiyumva nta gaciro gifite, iramubwira ati: "Tawe ujye kwambara, ava ku muhanda. Nta mwana w'umukobwa w'umunyarwandakazi ugomba kuba yambaye ubusa mu muhanda, kirazira kikaziririzwa." Ni mugende muneke amakuru y'umukobwa Ariya yakubise, akamukubita nk'umwana w'uruhinja, muramenya umukobwa turi kuvuga hano uwo ari we. None Ariya Kuru, njye nkeneye kukubaza ikibazo kimwe. Aba bana b'abakobwa, kureba hano haje abana batoya bisiga makeup, bagahindura isura, bakayivana kuri rimwe bakageza kuri gatandatu, umwana ugasanga yiteye igishahuro cyamufashe neza, aba bagore bakaba makeup ntikizibafata, uri kumva, kubera depression yo guhora basambana no gusambana n'abantu bose babonye, baragiye bamera nk'uduturumyi, baba bashaka kwiyenza ku muntu uwo ari we wese, bashaka kumwanduranyaho, sibyo? Ariya ku wabuze inkoni. Yego. Babujije abantu gutema ishyamba, nawe ugira ubwoba, uravuga ati: "Nongeye guca inkoni bamfunga." Hari inkoni bagurisha mu mujyi ngo bajya bajyana mu mijyi noneho, ariko wanayikubita n'umuntu akababara. Tuzamugurira inkoni y'umuzo. Watubabariye ukadukiza aba bagore, cyangwa se ugashaka kampani ubashyiramo, ukabashakira uturimo tw'amaboko bagakora. Ariya Kuru, ndagusabye, ndakwinginze, fata aba bakobwa uko wabanyujijeho akanyafu, induru zikabaza zigaceceka, batubabarire.